Uyu ni umubyeyi twize Marie Jeanne utuye mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Gitega mu kagari ka Kabayizi mu mudugudu wavugize umaze igihe gisaga iminsi itandatu afunzwe dore ko yatumye abana be kujya kumuhahira bikaza kurangira bafashwe bakaza kujya gufungirwa kwa Kabuga yaza kubaza icyo bazize nawe bakamufunga nk'uko asobanura uko byagenze kugira agashobore kuba yafungwa. Ubwo bamanjije kumbwira ko abana mboherereza bajya gusabiriza ndababwana abana banjye sibasabiriza situjya tunasaba rwose barambeshyira bankiraho dosiye yo kuvuga yuko nsabiriza ndabihakana nabaje kunsura baza kungemurira bakabemeza uburyo abana banjye basabiriza mbatuma gusabiriza ngo mu mujyi kuri shike kandi njya aho hantu n'abana banjye sibahazi ntibajya banajyayo rwose nagiye banjyanye kunuza njya kubazwa nereka ibipapuro byo mu mudugudu mbereka n'ibyo ku mashuri bamanjije manje kubibereka mbereka nanuza n'amakarita twivurizayo mu kazi umugabo bamuha ya Medipura nibwo rero uwo munuza yasamye ibipapuro arambwira ngo bazandikure nayo mu gutaha rero nagezeyo barambwira ngo burije ngo nindare ngo bazandikure ejo ubwo nkajya mbereka ibipapuro nkabona sibabyitayeho ubwo rero umuturanyi yaraje ahita bibabwira baraza bahita bagira babona kundekura turataha bambariza uriya mugabo icyo yaba yarangijije yemeza uburyo abana banjye basaba njyewe ndagira ngo bandenganure rwose kuko yabwiye umuturanyi ngo niyongera kubabona ngo azabafata kandi njye nagabana banjye basaba ndasaba njyewe njye ndishinganisha kuko hari igihe yazongeraga kubitana na bakabatwara. Bamwe mu baturanyi b'uyu mubyeyi nabo bakomeza bamaganira kure ibivugwa n'inzego z'ubuyobozi zivuga yuko uyu mubyeyi yabashije kuba yakohereza abana be kujya gusaba ahubwo bakagaragaza yuko hakagombye kubagira igikorwa kugiraga iki cyasha akomeje kugenda asigwa n'inzego z'ubuyobozi kimuveho. Aba bana bagiye kumva twumva abana ba mubyeyi yabatumye guhaha babafata mu buryo tutazi babahohoteye ngo bagiye gusaba kandi mu by'ukuri abana tuzi ko badasaba baba babatumye nk'umwana umuntu yifashishije umubyeyi yamutumye barahohoterwa rero twumva ngo bamufashe hanyuma nyine bahamagaza umubyeyi ngo aze agire icyo yakora aho bamwumvise ahubwo abigenderamo nabo bajya kumufunga kumva rero abantu ni ihohoterwa pe tubona yagombye nyine bagombye kumufasha bakamugira ubuvugizi kuko yarahohotewe cyane abana be barabahohoteye babajyana igikondo barazamo kandi abana n'abana dusanzwe tuzi ko biga bava hano bakajya kwiga mu gitondo bakongera kugera aha nimugoroba. Si uyu muturage wenyine ugaragaje ko yahohotewe n'inzego z'ubuyobozi dore ko no mu minsi yashize nabwo hagiye hagaragara bamwe mu baturage bagiye bashyira amajwi abejuru bagaragaza ko bakomeza kugenda bahohoterwa n'inzego z'ubuyobozi ukaba wakibaza igihe iki kibazo kizakemukira kugira ngo umuturage ashobore kuba yarenganurwa mu gihe yahohotewe n'umuyobozi bikakuyobera. Remi Ngabo Nziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge. Uyu ni Mukansanga Marie Solange ndetse n'abana be batuye mu karere ka Rulindo mu murenge wa Ngoma bakomeje gutabaza nyuma yaho subabyara witwa Buzizi aje gutwarwa n'umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Ngoma akajya kumufungira mu kigo gisanzwe gifungirwamo inzererezi nk'uko basobanura uko byagenze kugira agashobore kuba yajya gufungirwa muri iki kigo. Ubwo bamuhamagaye ngo yitabe ku murenge bahita bamutwara kuri sitasiyo ya RIB. Noneho sitasiyo ya RIB amarayo iminsi batamujyana transit yagiye bavuga ko ngo yigometse ku buyobozi. Bavuga ko yigometse ku buyobozi twagiye tujya kumusura nyuma dusanga bavuga ko ngo afungiwe kuba ari inzererezi ngo ni igisambo ni umujura nibyo ashinzwe bavuga ko ari igisambo kandi baramubeshyera we banze kumva ukuri kwe bagira side babogamiraho bavuga ko ari igisambo ashaka kurya umuryango bamushinje icyabaye cyo nuko yaburanaga n'umuryango bakaza kumukorera bakaza imyanzuro bakaza kuburana noneho yatsindwa yasaba imyanzuro yo gukomeza kubera yari irimo amakosa imyanzuro barayimwima baza guteza cyamunara ibye ngo yaratsinzwe abyanze ubuyobozi busubirayo ubuyobozi noneho bumutumaho bahita bamufunga. Ubwo tugerageje gukurikirana tubajije n'ubuyobozi ubuyobozi butubwira ko atari twe dusobanurwa igitumye afunzwe. Ikibazo mfite ni uko umugabo wanjye bamujyanye nkabanza ikintu ntago nzi ikintu azira afungiwe itari
Itale hejuru kuri transit. Bakomeza basaba ko akagombye kubagira igikorwa n'inzego zirebwa n'iki kibazo mu maguru mashya maze umubyeyi wabo akarekurwa. Ikigaragara cyo kuba yarajyanywe mu nzererezi, ikigaragara ni mu nyumvishirize ni ugushaka kugira ngo bamucishe bugufi areke gukomeza kugaragaza ukuri kwe. Mbese ni muri make ni ibyo ngibyo. Turasaba bibaye byiza nka gavana niwe wa hafi, niwe numva wanabijyamo na perezida, bibaye na byiza na his excellent yaturenganura. Nkaba nsaba ko mwamurenganura ko ibyo bamuvuga ko atari byo ari ukumubeshyera, ko ngo ari inzererezi kandi ngo akaba yiba ari n'umujura. Ntabyo nzi no mu kabari nta nubwo ajya akunda kuhagira, ni umuhinzi turahinga nta kintu akora. Kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twavuganye n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ngoma mu karere ka Rulindo, ariwe nyina w'umuntu Domitire, maze aduhamiriza yuko Buziza afungiye mu kigo gisanzwe gifungirwamo inzererezi cya Tare. Ntabwo ari no Buziza ari muri transit center mu kigo cy'inzererezi i Tare, kandi umugore warabizi n'abana be barabizi kubera imyitwarire mibi itandukanye, harimo kwimuneka kuri gahunda zitandukanye. Mu by'ukuri amakuru nari mbashije kubagezaho yaba yari ayo ngayo, nkurikije uko bimeze n'ejo bundi nari namusuye kujya kumuganiriza aho bari muri transit center, kugira ngo tumugaragarize uburyo bagomba guhindura imwe mu myitwarire itari myiza ibaranga. Twahise tuvugana n'umuyobozi w'aka karere ka Rulindo, maze yamaganira kuri ibivugwa n'uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ngoma, avuga ko nta muturage wakagombye kujya gufungirwa muri iki kigo gishyirwamo inzererezi mu gihe asanzwe afite imyitwarire myiza muri rubanda. Ibyo byaba ari byo yakubwiye ngo urakoze, icyo nabwira cyo mu nzego zose ntabwo ari ko bikorwa. Uko kimenye rero kumva reka gikurikirane, ariko nabo niba munari kumwe barabwira bakaza bakandema, numva niyo mpamvu ndi mu nshingano nabafasha. Ukurikije ibiri gukorwa n'uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ngoma, nta watinya kuvuga ko icyo ari gukorera Buzizi ari mu nyumvishirize, akaba ariho bamwe mu baturage bavuga ko hakagombye kubagira igikorwa kugira ngo uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge nawe akurikiranwe kuri uyu munyumvishirize akomeje gukorera Buzizi amushyira mu kigo gishyirwamo inzererezi, kandi Buzizi ari umugabo wihaye. Remi Ngabo, Nziza BTN TV mu karere ka Rulindo. Ko twagiye tubikora ariko igenda cyiyongeraho, ari nayo mpamvu abashije kugera muri izo miliyoni enye n'ibihumbi 400. Ubutumwa nabagenera nabashimira ko ntako batagize hagati muri rusange, nkaba nabasabiraga n'umugisha ku bwitange bwanyu mubasha kungaragariza. Ni nyuma y'inkuru twari twabagejejeho aho umuryango wa Jessica bivugwa ko yahumiye muri kuveze mu bitaro bya Kigali CHUK ubwo yavukaga. Umuryango w'ugatabaza usaba ko wakagombye gukusanyirizwa inkunga ngo bitewe n'uko bari barazengurutse mu bitaro byose ngo barebe ko yavurwa bikananirana, ibitaro bikaza kumuha transfer y'uko agomba kujya kuvuza uyu mwana mu Buhinde, aho hasabwaga miliyoni 8 z'amafaranga y'u Rwanda, agatakambira Minisiteri y'Ubuzima ngo ibe yabasha kumufasha kuvuza uyu mwana. Ubusabe bwe bugaterwa utwatsi, ibyatumye nyina wa Jessica atabaza abafite umutima wa kimuntu kuba bagira umutima wo gufasha uyu mwana akaba yavurwa. Ikibazo uyu mwana ni ikibazo yagiriye muri kuvezi, zimwangije amaso rero mvuzi naha hose byaranze, naho ngaha biranga bimaze kwanga, kamanyi bambwira ko uyu mwana yavurirwa mu Buhinde, babasha kuvugana nabo babwira ibyasabwa, ariko takubura ubushobozi kandi bo bakivuga ko umwana yabasha kuvurwa bakamuvura akabasha gukira. Yari yambwiye ko byatwara miliyoni zigera mu 8, ibyo kumuvuza, iby'ingendo, ibyo gutunga tugezeyo. Nyuma y'inkuru zakozwe mu bitangazamakuru bitandukanye, kuri ubu avuga ko ashimira bamuteye inkunga kuko amaze kubona asaga miliyoni 4,400,000, hakaba habura miliyoni 3,600,000. Nabyo akomeje gusaba ko uwaba afite umutima wa kimuntu yamugoboka. Ubu Jessica ageze imyaka 4, gusa bari batubwiye ko abamuvura yavurwa ataratangira ishuri. Kimaze kuboneka zari za miliyoni 4, nyuma hiyongeraho andi agera nko mu 400,000, akaba ari nayo mpamvu rero umuntu yasabaga yuko hari icyo ababishoboye bakongeraho, tukareba ko yabasha kuvurwa bitararanye.
bitararenze igihe. Iyo dukoze izi nkuru ubona hari umusaruro bitanga? Iyo umusaruro birawutanga kubera ko uko twagiye tubikora ari higenda kiyongeraho ari nayo mpamvu abashije kugera muri izo miliyoni enye n'ibihumbi magana ane. Tumwe nabagenera nabashimira ko ntako batagize, abashoboye kubikora mpereye kuri wowe ntako mutagize, nawe nkushimira, n'abandi bagerageje kubikora nabo mbashimira. Hagati muri rusange nkaba nabasabiraga n'umugisha ku bwitange bwanyu mubasha kungaragariza. Abahanga mu by'ubuvuzi bw'amaso batangarije nyina wa Jessica ko ubwo uyu mwana azaba ageze mu gihe cy'imyaka 7 kuvurwa bizaba bitagishobotse, ariyo mpamvu atabaza agasaba ko waba ufite umutima wa kimuntu yakongera akamutera inkunga izi miliyoni 8 nkenerwa zikaba zaboneka, dore ko ibijyanye n'ibyangombwa bigomba kumujyana mu gihugu cy'Ubuhinde kuvurwa byo yamaze kubihabwa. BTN TV mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valence Papi.